campagne atureke igende ndumwe mubakanza akanyenyeri bwa mbere bwo kugura umwanda wabo muhire Kevin captain rwose ibyo birazwi akora bonaga ibintu bitagenda avuga reka ntabare ngure yo mama reka nkakwereke ndetse kanini sibyo rero rero muhire Kevin rwose wumve yuko ikipe ya Gasogi gufiteho share kindi cyakabiri ndashaka mbabwiza ukuri mugabanye ibintu by'akantu ngo amatsinda yabaye amatsinda ntimugira n'isoni icyo kintu ariko nabishubije seriously icyo ni ikibazo ndasubije kare wenda ntukinatangira ariko ndagisubiramo mu magambo make mon frère icyo dushaka gukereya ni ugukereya ambiance atmosphere icyambere igikorwa remezo bwacyo ya stade uko imeze abenshi nuko mutaragira amahirwe yo kuyicengera hose iri stade ni nka hotel ni nko kujya muri hotel inyenyeri eshanu ibyo ndashaka abantu babimenye icyakabiri ambiance mood what is mood hari ibintu mbabaza nk'abenshi mukunda kujya muri za foire cyangwa ni expo nibyo ni nka expo abenshi mugiye gukora iki kurya kunywa under window shopping no kureba no kumva umuziki ubwo se ibyo bintu niba mbyimuye hariya nkabishyira hariya nkabiguha nkagufungura stade satanu nkakuzanira abantu bari very energetic mu buryo bushyashya mutarigera mubona iyi ni standard twasetize yuko every DJ uri hariya it is a performing DJ it's not a playing DJ sinzi ibyo bintu mu byumva it is a performance it's not DJing only sibyo nawe gukanda play urumva pause loop ibyo any Tom and what can do it sibyo ibingi which is performance kuko hari n'igihe kubwa abantu tukanamuvanaho idayeri tukavuga go ibyo mu byumve we need people to be happy we need to create happiness turumvikana twari tumaze iminsi tudafite facility nk'iriya itwemerera gutanga ibirengeje ibyo tubona ku kibuga ariko mbabaze mwa bantu tutabeshyanya wowe ubona nk'iriya stade ubwayo sibyo wabonye sound nziza ihari sibyo uwo mudage uri inyuma yanyu muramubona buriya niko kazi ke sibyo kuko kugeza uno munsi wa none mutwemerere dukora ibyo dushobora gutanga tuzamura urukiramende abandi kuruzamuka bizabagora tuve muri ibyo bintu bya kera Clapton yabivuze ibyo inkovu z'imiringa mubivemo ndashaka nabagire n'inama nshuti bakunzi bareyo nimuze mwicare mwige mubone uko ibintu bigenda ikindi cyakabiri ndashaka mbabwiza ukuri mugabanye ibintu by'akantu ngo amatsinda yabaye amatsinda ntimugira n'isoni uzigwa rurima ngo sha hari umuntu wakundaga kuvuga akajya hana ngo sha ngo ni ingari jeune sha ngo kera nkiri umujeni mwabana ibyo uri umujeni sinakubonye niba ushaje tisha bugufi tugufate nk'umusaza thank you wenda nyuma yabo zatangaza ikigo cyatubona utangaza mbere ya mari ariko nyuma ya mari umuntu akaba atakumva watangaza oya icyo mbemera ni kimwe reka mbabwire mbemera ikintu kimwe natsindwa nzaba interview icyo cyo ndakibemereye none nabitangaza n'umutoza ngo yari hano ni mandatory amuze kumfasha mu bisobanuro mu gifaransa watsindwa turi ekipe ya media ugomba gutanga interview ntabwo ari perezida w'uburenganzira butanga interview c'est ton droit si on gagne si on gagne pas vous avez le droit pour donner l'interview parce que nous sommes les amis des médias turakomeye ariko mon frère inarangwa na fan base ikomeye yego wenda na fan base ariko murateganya gukora iki kugira ngo none mugire fan base iri strong kurushwa bimwe ari byo turimo gukora none sibyo dukora ubyo dukora nibyo bizana fan base ubu niba tuvuga yuko tugiye kuvugira ati ubwamene mbabaza kubaza kwa matsiko mu buzima bwawe wigeze ubona ari abantu ndi bukubwire amasura yabo kuri match sibyo wigeze ubona Clapton kuri batch local abamukurikirana uziko bangana uziko waruta bamfana nubwo nawe bamfana no muretse gato dukomeze rwose muretse hanyuma se akandi kabazo k'amatsi mu buzima bwawe usibye ibindi wari bwabone Emeline kuri stade uriya mwana mukunda kuvuga ngo ni umwana w'ishanga ibyo ntakazi kanyu me I don't care wari bwabone kuri stade
nonse nkoze wari bwabone keza kuri stade wari bwabone se buse mwuka byara murashaka ngiye bigenze gute ndakubwiza ukuri Jessica wa mipango sibyo kwirirwa yaseze no muri sport mwarabibonye wari bwabone kuri stade ibyo ntago ushaka wari we wese none reba wo mentegre papi yavugisha amagambo na capitaine arimo arasubizanya nawe papi uramuzi Ndahiro Valence papi urabize ubu ari burayi ara indege kwa gatanu arava ku kibugaza muri match hari ibyo nibyo dukora kugira ngo tugarure abantu namwe mugerageze mukundi modernity will always create new opportunities uko ibintu twabikoraga mwabavandimwe ni mushaka kuba abatsimbarara ku bintu ngo bibere uko byahuze biragoye dura makipe arimo dukorana za Simba na za Yanga kubera guhindura ibintu waze wa baraza bazatugira inama tuzubahe tubakire neza bicare ariko nago waze wa baraza bazatanga ibitekerezo bitari muri generation zabo uyu munsi abafana bari muri 1980 so bari uyu munsi icyo abafana b'uyu munsi bashaka barashaka iki petetere barashaka Maruno barashaka Sonia barashaka Crash barashaka Caspi barashaka Muyango barashaka ese ukuriye tinzi yo moment ufite facilite nka ziriya mushuti wanje ngende aza gusaba umukorege barore aku afashe muzagende murebe habaye nka derby irondire murebe ibihabera cyangwa hahe sibyo murebe ku stade cyo bita match deactivation iyo baze match deactivation it is a list of things birana sabwa yuko hubwo na federation ishaka muhugurwa urabyumva neza aba bantu bakaje kwiga uburyo activation zikorwa za make ntago make rero ari kujya kwicara gusa ukabona wo bapuka rero no biranakantu gato cyane ibe eh bwo rero ni mwemere tubigerageze mubishyigikire ubundi hasigaye muzatujija cyangwa igihe kizatujija nyuma yawo nyuma gutsinda sport n'izindi matches abaro cyangwa ikibazo ni twebwe ko cyabivuze twebwe icyo tuzishinga ni match bigezweho niyo mpamvu tubita match day ce jour là si on va jouer contre Rayon Sport, c'est Rayon Sport. Après ça, on va préparer l'autre match. C'est attaque après attaque après attaque. C'est pas une attaque simultanée comme ça. Oui. Samsung, plus 250, Milanese. Amara kuzi Milanese. Tugarizi. Turabashimiye bwa mbere na mbere. Azamu gitondo mu ntanga marara, score exact. Nibitaba muzashaka. Iyuzi ubuzi nge ndashaka umva s'il vous plaît ndashaka kubanza kureba imyitozo yejo sibyo sikwa kane kuwa gatanu ndabatangariza score exact sawa anyi cyakabiri no gushimuta umuco ku nyuma kuri social media ibyo ntubimbaze buri muntu wese afite uburenganzira buza kureba match sibyo iyi mbake stade irafunguye sibyo turumvikana buri muntu wese n'uburenganzira bwe kuvuga ngo zaba mari ibyo rwose ntushyire muri ibyo bibazo buri muntu afite uburenganzira kugura itike ye akaza akubaha amategeko agenga abantu bose bari muri stade yes amatike arimo muyagure icyo navuga mbere na mbere ndishimye pe kuko murabona iyo tuganira mbaganira n'inshuti zanjye siko bimeze hinjye ntago navuga ndi umwe muri mwe muzanshyira heza icyo nicyo cya mbere mugomba kumva icya kabiri mba numva ko ndi buvane hano challenge ziri butume nkora kurushaho kuko ibyo mumbaza byose ngende umuntu udafata ikintu ngo ngireke ngo kigende burya iyo ushaka ikintu ko ngihindura challenge me nzagira reaction ibi rero mbere na mbere ndabibashimiye ariko nanabisabira ni mwebwe mukomanda abaturage sibyo mushobora kubabwira byiza mushobora no kubabwira bibi ariko nabagira inama yo kudufasha kugira ngo abantu barebe experience abareyo nibaze abagasogi nibaze abakiyovu nibaze abape nibaze abakunzi bose mu piramago nibaze none kintu nongeho cyakabiri kuko nanjye ndi equipe by the way itoroshye n'abakunzi banje kuko nzi ko mwe nabo ari benshi ibona nshobora no kubashyira ahantu ntibabone naho bajya na stade kuzura n'abakunzi banje noneho by'umwihariko abanzi abo twabanye abo nashingiye abo nubatse mu buryo bw'umutima abo uyu munsi noneho wumparira ubume uze kuri stade amahoro nge ndashaka kuri stade yuzura ibyo muvuga ngo stade ntiyakuza ntiyakuza se kubera iki twabishatse kuki ariko ubundi itakuzura ndabaza kuki itakuzura muri miliyoni wenda zirindwi z'abanyarwanda zishobora kureba match cyangwa se wendenye ibihumbi mirongo ine byabura
kuri make zaza rimwe n'ibintu by'ibitangaza nk'ibi nge ndatekereza ko abanyarwanda ntago dukwiriye kwikora self isolation kugira ngo tukishyira ahantu tukifungirana reka tuzi make tuyirebe icyo nabwira abantu byo wenda hari byacemo bimeze nko gutebya bari abasaza byo bakoze ni ibintu byiza kuko nange ubwanjye kwita cyane ndo umusportif ndumwe mu bantu batabarije Rio Sport yari mu bihe bikomeye njya mu campaign ya tureke igende ndumwe mu bakanza akanyenyeri bwa mbere bwo kugura umwanda wabo muhire Kevin captain rwose ibyo birazwi aho nabonaga ibintu bitagenda avuga reka ntabare ngure yoo mama reka nkakwereke se ndetse kanini sibyo rero rero muhire Kevin rwose wumve yuko ikipe ya Gasogi gufiteho share ngo rero Promotion. Guri kibanza cya miliyoni 2,800,000 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate.